Uraho muvandimwe, nyemerera ufate umwanya muto twigane ijambo ry'Imana. Ndumva uyu munsi twakigana iri jambo rito. Umwanya muto uri bukoreshe wumva ibi, nizeye ko uri buwuboneremo umugisha. Ijoro rikunezeze none. Ijambo turi buvugeho riri mu Itangiriro igice cya 6. Turasoma Itangiriro igice cya 6 guhera ku murongo wa 1 kugeza ku wa 8. Abafite Bibiliya mwaza kuhasoma hose, ngewe ndagenda mvunagura, ntabwo ndi busome hose ngewe. Gusa byaba byiza ufite Bibiliya wasoma Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 1 kugera ku wa 8. Isomo turi bwifashishe ni igice cyo mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 3, ariko ni amagambo aheruka arimo hagati avuga ngo umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Hari mu gihe cya Nowa. Aha rero isi yari igifite umwimerere Imana yayiremanye, kandi nubwo yari ifite umuvumo ukubye kabiri wari waraturutse ku cyaha cya Adamu n'ubwicanyi bwa Kayini, hari hakiriho ibiremwa bitangaje bifite ubwiza buhebuje, ndetse ibiri ku isi byose bigifite umwimerere byakuye mu biganza by'Umuremyi. Ibyaremwe byose byari bikigendera ku mategeko byahawe n'Umuremyi. Inyanja, inzuzi ndetse n'ibiyaga byumviraga Umuremyi, nta na kimwe cyabaga cyarenga inkombe. Nyamara abantu Imana yaremesheje intoki zayo bo batangira kwigomeka no kwishyira hejuru. Bari bagifite imbaraga, uburanga n'ubuhanga nk'ibyo abakurambere bacu baremanywe. Bari bafite impano nyinshi zatumaga barushaho kuba ibihangange mu guhanga udushya no kwirimbisha, byatumye bishyira hejuru, nuko ntibabasha kuramya uwabahaye izo mpano, Umuremyi nyir'ijuru n'isi. Ahubwo barihimbaje, biremera ibigirwamana, batera agahinda ijuru. Hari ubwo rero duhabwa impano, oya ntabwo ari hari ubwo, ahubwo njye nawe dufite impano twahawe. Kandi burya nta mpano nto ibaho, uyikoresheje neza yaba iy'agaciro gakomeye. Reka ducunge neza impano zacu zitazatubera umuvumo aho kutuzanira umugisha. Kandi rega impano tuvuga aha ngaha ntabwo ari za zindi zihambaye, no gutega amatwi n'impano, no guceceka n'impano, no kumvira n'impano, kugira urukundo n'impano, no gusenga n'impano, kwitonda n'impano, guca bugufi nabyo ni impano nyinshi dufite. Rero mu mwanya wo gusenga Imana Umuremyi, abo ku bwa Nowa basengaga ibyaremwe, bahugiye mu kunezeza irari ryabo, biremera ibibanezeza, ibitavuga, ibitabereka inzira yo kunyuramo, aba ari byo bashyiraho ibyiringiro byabo. Barushijeho kuba babi kuko bari baremuye Imana mu mibereho yabo. Zaburi twigisha ko abasenga ibigirwamana bazahwana nabyo. Iki ni ikimenyetso cyerekana ko icyo utindanye nacyo uhinduka cyo, icyo witegereje cyane kiraguhindura. Ese muri iyi minsi wowe uhugijwe n'iki? Ni iki kigutwara umwanya? Ni iki uha agaciro kuruta ibindi mu munsi wawe? Aho uhindutse cya kindi utindana nacyo buri munsi, waba mwiza cyangwa waba mubi? Twisuzume tugaruke, kuko dufite ibigirwamana byinshi mu buryo tutazi. Nyemerera twinire twibaze, nuko duce bugufi tugarukire Imana hakibona. Dukomeje rero n'isomo ryacu, Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 5 n'uwa 6 haravuga ngo Uwiteka abonye ko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Uwiteka yicuza ko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Fata umwanya muto utekereze kuri iri jambo. Tekereza aho Umuremyi yicuza impamvu yaremye. Kandi twese tuzi ko Imana Umuremyi imenyera itangiriro mu iherezo, ikamenyera iherezo mu itangiriro. Ibaza aho Imana yicuza iminsi 6 yose yataye itegurira umuntu aho kuba, nuko inyiturano ikaba ari ukuba umunyarugomo, umwambuzi, umusambanyi, urenganya, umutinganyi, umunyeshyari, umwicanyi, umunyamagambo, umusinzi, umwombanzi, umunyasoni nke n'ibindi byinshi bibi bya bindi tuzi. Ibaze ufite umwana ukamutegurira ibirori, ukamutegurira umunsi mukuru, ukajya mu isoko ukagura ibikenerwa byose, ugatumira abantu benshi, ukamugurira umwambaro mwiza cyane w'ibirori, nuko ku munsi nyirizina ukamwoza ukamutunganya neza, wajya kureba umwambaro we ugasanga yawutwitse cyangwa se yawujugunye, wamusanga ngo umubaze ibyo yakoze ugasanga yivuruguse mu byondo, ibyo mwateguriye abashyitsi byose yabyangije, ndetse yagiye mu bashyitsi yambaye n'ubusa. Ahari aha ntibikanganye cyane, nta nubwo bigeze ku rugero abantu batesheje agaciro Imana, ariko mu kuri byari indengakamere. Hari amagambo nasomye mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, paje yayo 53, igika cya 3, aravuga ngo isi nibwo yari ikiremwa, ariko gukiranirwa kwari kumaze gukabya hose ku buryo Imana yari itagishoboye kubyihanganira, maze iravuga iti nzarembura abantu naremye mbatsembe mu isi. Imana yavuze ko Umwuka Wera atazakomeza kuruhanya n'abanyabyaha niba bataretse kwandurisha isi n'ubutunzi bwayo ibyaha byabo, izabakura mu biremwa byayo, izarimbura ibintu yari yarabahaye ngo bibabere umugisha, izamaraho inyamaswa n'ibimera byatungaga abantu bakarengwa, kandi isi yari nziza izayihindura umusaka. Hari amagambo angaruramo icyizere ari mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 8, aravuga ngo ariko Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Icyampa nanjye none nkagirira umugisha ku Uwiteka, icyampa nawe uyu munsi ukagirira umugisha ku Uwiteka, icyampa nanjye nkanezeza Imana ku buryo imbwira amabanga yayo, ku buryo indemera ubwihisho muri iyi si yoretswe n'umwijima w'icyaha. Icyampa njye nawe tugahinduka inshuti z'Imana, tukanezeza Umuremyi, ni ukuri tukanezeza ijuru. Natwe tukaba abafatanyabikorwa n'ijuru mu kubwiriza ko imperuka yegereje, natwe tukaba abarokoka umujinya w'Imana, byibura tukaba mu bacururutse agahinda n'umubabaro Imana iterwa n'abayigomera. Nowa ni icyitegererezo ndetse ni urugero rwiza ruduhamiriza ko uko isi yaba mbi gute bishoboka ko wayibamo unezeza Imana. Guharanira kugendera kuri bibi, kunezeza Imana no kwitondera amategeko yayo nibyo byatumye Nowa aba umutoni ku Mana. Uyu munsi njye nawe twanezeza Imana, uyu munsi njye nawe twahinduka abana bayo, uyu munsi twaba ibikoresho byayo, uyu munsi twaba bashya. Imbabazi z'Imana ziracyararikira abantu kwihana no guhindukira. Nyamirange nawe none twemerere iri rarika, nuko tujye imbere y'Imana twese duciye bugufi, tubibwire tuti Data nje uko ndi umuhanya n'impumyi, dukora unyakire unyejesheje ubunere. Imana iduhe kwihana by'ukuri, Imana iduhe urukundo rwuzuye, ijuru ribane natwe uyu munsi, Mwuka Wera tubashishe kunyura Imana mu izina rya Yesu, amen. Mugire icyumweru cyiza kandi Imana ibahe umugisha, Imana irebe imitima yacu kandi tubabere aho twakiraniwe hose, nuko muri iki cyumweru dutangiye kizatubere icy'umugisha. Mugire amahoro.